ibisore by'ibigori cyano hanze by'ibicucu barafite n'abakobwa babwiza ukuri nka Jackie mana nge nzaba nera mwa mwe none mwirwa murati nuza gati yanyu amaguru yanyu nacyo twayimaza n'icyo twayikoresha urumva ngwino urongora nubundi birangire uzana amafaranga birangiye cyangwa uzubane n'umuntu mu buzima busanzwe muhore muri niga mubane nyine bwa jya kimuntu muragapfa nabi gusa ese ufite gahunda yo gushaka umugabo mukabyarana mukabana neza ntabwo ibyo bitekerezo mbifite ubu ngundo babari urabeshe Jackie ufite gahunda yo kurongorana cyakoze abakobwa nimushaka mu bibi koko mu binyamaswa mugiye umva reka mu izina ry'Imana wallahi bari gitsina gaba nubundi si muri beza ikidupfana ni kimwe urumva ukurongora gusukarangiza ubundi umuntu agataberwa hano murengeye bro kubera iki Jackie ati gufana n'abagabo ibintu gwari iki Jackie mbabarira Jackie yebabo wari iki byo bakina rababaye abagabo pe rimwe na rimwe mu babana beza ariko mukaba ni nyamaswa bro niyo mvugiye najya nkunda mu buzima manje nkunda amafaranga y'umukanye zaza neri sesem